Ego, ndagusuhuje cyane, nkubwira ni wongeye kwirirwa. Njye niriwe neza, we wari umeze ute? Turangije icyumweru, dutangiye ikindi. Turi kurangiza ukwezi kwa gatandatu, tugiye kwinjira mu kwezi kwa karindwi, icyo twita summer. Ahandi abajene n'abajenekazi, abasore n'inkumi, tuba dufite icyo twita summer vibes. Niyo mpamvu ndi kukubwira ngo nawe umbwire twisunganeho kare. Ese uragira ngo kuri Iwacu Topic tuzareba niki? Hari showbiz, iyo ni iya mbere. Documentaire ni iya kabiri. Dushobora no gukora filime zirangira cyangwa filime z'uruhererekane, iyo ni content ya gatatu. Dushobora kureba ibijyanye na siporo n'imitekere, content ya kane. Dushobora kureba ku bintu byinshi bitandukanye, harimo siporo n'indi mikino iyo ari yo yose, yaba itari nka siporo za kasino, tukareba ku mikino y'amahirwe. Ese iyi summer tuzagire summer vibe mu buhe buryo? Tuzakoreshe iki? Uragira ngo tuzabane gute mu byishimo byawe? Ese ushaka content yacu nawe izabe ari gospel, indirimbo za gospel, ibiganiro bya gospel? Niyo mpamvu rero nanjye ntango nzagutengwa, ndahari ngo mbwire. Ca muri comment section utubwire ushaka ngo tuzabigenze gute kuri Iwacu Topic. Mwibukije gukora subscribe kandi urakoze cyane.